Nafashe telefoni, ntelefona Perezida w'u Burundi Ndayishimiye, ndamubaza ingabo zari ziri mu East African Community Forces muri Eastern Congo, ko bazirukanye, Uburundi bugasigara, hakaba harimo kuza iza SADC, Uburundi bwagiye muri SADC? Ati: "Oya." Mwasigayeyo se kubera ko gusa muri inshuti za Kongo, mushaka kuyishyigikira mu byo ari byo byose bakora? Avuga ko nyine Kongo yabibasabye, ari inshuti n'iki. Ndongera ndamubaza nti: "Se ko ndeba hari izindi ngabo ziyongera nyinshi zijyayo, kandi zijya mu majyaruguru yacu, amajyaruguru yacu Abarundi?" Ubwo yarabanje arambwira ngo bafite ibibazo ngo bikomoka muri Kongo by'umutekano wabo, avuga ko biri mu majyepfo hariya za Uvira n'ahandi hose aho ngaho na za Minembwe, ngo niyo mpamvu bagiye muri Kongo. Nubwo ese Minembwe, Uvira ko iri mu majyepfo, mu majyaruguru murajya gukora iki? Za Goma, za Rutshuru murajyanwayo n'iki? Arambwira ngo: "Ninde wakubwiye ko turi dufite ingabo aho ngaho?" Ndamubwira nti: "Hari ababimbwiye." Nti: "Ariko nanjye nabyemeye kuko bampaye ibimenyetso, ariko ntabwo nari kubyemera burundu ntabanje kukubaza wowe ubwawe ngo numve icyo umbwira." Ati: "Oya," barakubeshye, tubakubwiye yarakubeshye. Ati: "Nta ngabo zacu ziri aho ngaho uvuga mu majyaruguru yanyu." Ndamubwira nti: "Ni byiza rwose, ubwo wowe muyobozi w'igihugu cyawe ubinyibwiriye, ubwo ndabyemeye ko mutariyo." Ntabwo hashize kabiri, ndetse benshi bafatirwayo mu mirwano. Hanyuma hakurikiraho inama z'abayobozi bacu mu Rwanda, mu Burundi, kuganira icyo kibazo. Abandi bagashaka guhakana, abandi bakabereka bati: "Se noneho mwihakanye n'abasirikare banyu, ntimukibashaka? Twari tugira ngo ahubwo turebe uko twavugana n'ababafite hakurya hariya, bababahe mu batware, naho nabo mwabahebye, ntimubashaka kubera ko bafatiwe aho mwahakanye mutari." Byaho biguma ari urujya n'uruza. N'uyu munsi rero, kuba ibintu byabaye mbere y'uko tujya gusinya amasezerano, na nyuma yaho bigakomeza bikavamo ibyabaye muri Uvira, n'ibihumbi n'ibihumbi by'Abarundi bari bari muri Uvira, bari muri ibyo bice bya za Minembwe, bagiye za Karemi, bagiye za Kindu, bagiye Walikale, bagiye za Kisangani, bafite ibihumbi birenga 20 by'abasirikare. Ukibaza: ariko aba Barundi bangana batya, izi ngabo z'Abarundi zingana zitya zagiye muri Kongo, hari chaos iriho, bariho barashaka kwica abantu muri za Minembwe, nako barabishe, birirwa bababombinga na za artillery na drones n'ibintu byose. Aba bantu ku isi birirwa bavuga babahe? Erega abantu baratakambye, habura ubatabara. Ejo bundi izi ntambara zivuyemo, ibyo navugaga muri za Uvira, intambara irahaguruka y'amahanga ngo ni u Rwanda. Ubu u Rwanda tugomba kuba twikoreye uwo muzigo w'ibyo bibazo bibera muri Congo.